mbasuhuze mbi fudiza kugubwa neza abakunzi ba Hot 250 TV akizewe nongera kubakomera amashyi cyane kuko muri abantu bagaciro cyane iyo mureba video mugakomantaho ndetse mukampamagara mukanyereka ibyo mwakoze tukabona ko mwabishoboye ndishima cyane ikaze mu kiganiro cyanone tugiye kurebera hamwe uburyo bategura ifunguro y'ikinyobwa cyadufasha mu bijyanye no kwirinda uburwayi butandukanye kwirinda uburozi butandukanye kuko bwajya mu mubiri wacu kuko y'uburozi bwagiye mu mubiri wari nk'umwanda usanga bidutera indwara zitandukanye uburyo rero twabivura dukoresheje uwo mutobe cyangwa se iyo ji nibyo tugiye kureba kuri uyu munsi nawe nuyikora uzafotore unyereke umbwire unyereke uko wabiteguye nzabwira nti niterebye cyangwa se babwire nti haraburamo aka kantu ntabwo ndigenyine uyu munsi ndi kumwe n'umutumirwa twaganiriye mu biganiro bitandukanye mwarayibonye hari ibiganiro twagiye tuganiraho bijyanye no gutakaza ibiro icyo wakoresha hanyuma uyu munsi noneho yavuze ati dushyire mu bikorwa dukore pratique yego umutumirwa rero na mubazaniye uyu munsi kugira ngo noneho abereke pratique y'ibyo twagiye tubabwira uburyo wakoresha kugira ngo ugabanye ibiro cyangwa se utakaze ibiro unanuke uyu munsi tugiye gukora pratique twige uburyo wategura iyo ji twize uburyo bwo gutegura amaji atandukanye bitewe n'iyo umuntu yakoresheje hari icyo byatanze cyangwa se kuri ubu hari icyo ntacyo biratanga hari rero n'ubundi buryo wateguramo undi mutobe cyangwa se indi ji tumuhaye ikaze cyane murabamenyereye umukunzi wacu kandi akaba n'umuntu udufasha mu bijyanye n'inama mu kutuganiriza ku bijyanye n'ubuzima bwiza n'imirire iboneye muri Rainbow Health Food Samuel wihanganye ikaze mu kiganiro cya none kuri Hot 250 TV ya Prince murakoze cyane nishimiye kujya kubana namwe uyu munsi nshimiye cyane Isabel ndetse n'abakunzi mwakomeje kureba ibiganiro twagiye dukora none nashidikanye ko ariko byabagendekeye neza byabaye byiza narashimira abantu mukomeje kuganira ikigo Rainbow Health Food tugenda dufatanya mu kugira ubuzima bwiza mu kungabunga ubuzima bwacu uyu munsi rero tugiye kuganira uko rimaze kubivuga ku bijyanye n'uburyo umuntu yakikurira imyanda mu mubiri bimwe muri cyo nakita imyanda rero akaba arimo n'ibinure ibyo wakoresha kugira ngo ube byagufasha mu kuba wagabanya ibinure bikaza no kujyana no kugabanya ibiro murakoze cyane mwabyumvise rero ko umuntu ufite icyo kibazo cyangwa se umuntu ushaka gutakaza ibiro ntucikwe kandi video usabwa kuyireba uyirebe rwose irangire hatagira ahantu hagucika amagambo tuvuga uyakurikize kandi ni inama z'ingenzi uzabishyira mu bikorwa uzatubwira hari ibikenerwa rero kugira ngo dutegure iyo ji idufasha kugabanya ibinure kugabanya uburozi muri mu mubiri iyo ji uburyo itegurwa ndetse n'ibikenerwa nibyo tugiye gutangiriraho kugira ngo abanze bitwereke ubundi tuze kwitegura twamaze kubona ibikenewe yego murakoze muri iyi ji turaza gukeneramo reka njyite uruboga kokombre ndi mu bibara ry'icyatsi kibisi turaza gukeneramo kandi tangawize cyangwa se ginger ihase ariko itamazeho ibishishwa noneho hari ahahase hanaho ibishishwa bikiriho turaza gukenera kandi pome pome abantu bose barayizi kuko ni umuti mwiza ariko buri kingo rwiza ko indwara nyinshi zitandukanye turaza gukenera indimu indimu abantu benshi barayizi barazihinga noneho kandi tuzi no gukenera side vinegar cyangwa se vinegar d'acide ushobora kuba wabona mu alimentation iki kinyobwa cyacu cyari kigizwe n'ibyo bintu yego murakoze cyane ibikenerwa kubibona biroroshye cyane biroroshye ndetse biroroshye cyane reka mvuge ko ari cyane kuko ibyinshi tubisanga muri ya masoko ugasanga ubinyuzeho ntabwo bihashye cyangwa waba uri umugabo ukavuga uti pome n'iz'abana n'iz'abagore nawe burya yakugirira akamaro gakomeye cyane mu bijyanye no kuba wafasha umubiri wawe mu bijyanye no kuba wagira ubuzima bwiza kuko iyo ufite umubiri mwiza udafite cya gipimo kiri hejuru cy'ibiro byinshi wumva nawe utekanye wumva uguwe neza wumva nta pfunwe ufite mu bandi biragufasha ikaze rero tugiye gutangira dutegure twamaze kubona ibikoresho ariko mbere na mbere reka mbanze mbabwire nti niba mwaracikanwe mugane Rainbow Health Food mu nyubako ya Miki baragufasha cyane ku bijyanye n'inama haba ku mirire iboneye haba kunyunganira mirire nabonye mufitemo n'amafu y'igikoma yego amafu y'igikoma arahari y'amoko atandukanye ku badamu batwite ku bana no ku bagabo abagabo ntibazi ko igikoma nta mugabo umwe igikoma barabimenye none niwe ndakinywa kandi urabona ko ntacyo mbaye n'abagabo batangira banywa igikoma n'ikifasha abagabo na kofi ibyayi by'umwimerere bifasha abagabo gutekereza neza kurwanya stress kuzamura imisemburo
byo mu myanya myororokere no gutuma buzuza icyari cy'abagabo tubiye ko gihari ariko se abagore bo noneho abagore bayo cyari aragakekeza cyane kandiroha nubwo ntarakanwa ariko abagore bamwe bisubiza bavuga ko ari keza n'icyo cyitwa Fatima kibasha kuba gifite ubushobozi bwo kuzamura imisemburo ku badamu ikabasha kubafasha cyane mu kugira uruhu rwiza kirimo collagen kibasha kubafasha kandi nanone gutuma imihango iza neza kikanabafasha kikanabafasha mu kongera buriya bubere cyangwa se amavangingo yego murumva ko rero wagarnye Rainbow Health Food nyine ugira ubuzima bwiza kandi biturutse kuri ya mirire biturutse kukwirya iminwa ariko urya neza urya ya mafunguro yuzuye intungamubiri reka rero twese n'ubundi dutegure yaji twabategure kuri uyu munsi murebe uburyo itegurwamo tera kuri kokombre yacu kokombre igomba kuba yo wayogeje neza nako ko bizi neza ko zintoki ukoze ibikoresho kuko buriya indwara nyinshi hari indwara nyinshi zinjira mu mubiri w'abantu binyuze mu mwanda mwanda rero ugasanga nuko uko akaguze za mboga cyangwa za mbuto ni kwisuzutunganyije ikindi cyangwa se isahani ugiye kuzitegura kuzitunganyiriza bigomba rero kuba bisa neza ibikoresho byogeje nayo intoki zisa neza ikindi nanone ukaza kuba ufite n'amazi meza amazi abaye byiza akaba ari amazi atetse cyangwa se amazi asanzwe dugura birushaho kuba akarusho kokombre rero iri muri za mbuto cyangwa se za mboga tutagira gute tudahabwa urugendo katutwara dutoya tugende twibukiranye neza ko kokombre ari umuti ukomeye kuko nababwiye yuko ibyo kurya byacu ari umuti nuko rero kokombre ibasha kuba ifite akamaro gakomeye cyane mu igogora ikindi nanone ibasha kuba ifitemo ikungahaye mu byo twita amafibers amafibre nanone ho yongera gutuma uruhu rumera neza uruhu ruba rwiza cyane ushobora kuba wagira uruhu binyuze mu kuyisiga cyangwa se no kuyinywa buriya bwiza baranaburya biturukamo imbere ariko especially ushobora no kuba wayishyira ku ruhu ugatuma uruhu rubasha kubaho kuba rwiza ibasha gufasha rero igogora gukora neza ifasha igifu igabanya iriya acide ishobora kuba yaba nyinshi mu gifu abantu barwara igifu cyane tubagira inama ko ibasha kujya bayikoresha ikindi abadiyabetike abantu bafite ikibazo cya diyabete kokombre ni nziza abantu bafite ibibazo bijyanye n'umubyibuho ukabije nabyo turi buze kugarukaho rero cyane ashobora kubikoresha nka salade cyangwa akayikoresha nka jimu uko tugiye kugenda tubivuga aha rero tumaze kubona reka dukore iri bubashe kuba ivuye muri iriya kokombure tubonye ikindi ikaba byiza ugiye ku isoko kwita cyane ku kureba niba itamaze igihe kinini niba ikiri fresh umwimerere rwose itamaze igihe ngo ibe yarahonze usanga yatakaje no mazi yayo cyangwa n'igihe usanga yarapfuye mu imbere ugasanga ifite ikibazo andi mabara gusa ni byiza rero kuyikoresha ari fresh ikiri nziza ikiri fresh rero turayishyira muri ka kamashini tubanza kwifashisha akamashini ariko nta nubwo bibujije yuko umuntu ashobora kuba adafite akamashini akaza gufata ibintu runaka akaba yabisekura neza akaza kubikamura akaza kubikamura cyangwa agakoresha karape birashoboka uburyo bwose burashoboka icy'ingenzi ni uko uri buze kubona noneho rero ntabwo ari ibintu rero turi buze gukoresha tugiye kureba ya tangawize tukagenda twibukiranya neza yuko tangawize nayo turayikata ikindi tangawizi tukaza kugenda tuvuga ko ari nziza ku bijyanye no kwica mikorobe ishobora kuba zaza mu mara ibasha kuba ari nziza cyane mu kurwanya ibirebazo byo gusanga umuntu yagugaye ugasanga wariye ibyo byatinze mu nda ikindi ibasha kuba ituma umubiri wawe ubasha kugira ubudahangarwa ituma imyanya y'ubuhumekero ibasha gukora neza ndetse kandi kikaba ari ikinyobwa kinahumura kiba kiryoshye kandi ikinyobwa cyiza cyane ku bagabo abagabo bose bajye bayikoresha cyane yego bajye bayikoresha cyane kubera ko ifitemo ibanga iri mu biribwa tuzagarukaho bishinzwe gufasha abagabo imitsi ikora neza igatuma umubiri wabasha kugira ubushyuhe iyi ngiyi dufashe muri ji tugiye gukorera ahagije muri iriya kokombure imwe yego turakoreshamo niho agasate ka tangawizi yego tumaze gushyiramo tangawizi yacu rero noneho icyo tuza gukora nyuma y'iyi turaza gukora pome indimu turaza kubikoresha nyuma cyangwa se tuba twanayisimbuza side vinegar yego pome rero nayo nayivugaho ni umuti ukomeye cyane ku bantu batazi ubw'umutima nta kwihata ubukozi ikosa rikomeye cyane ikindi muri pome ugomba mu kuyisatura ntuyisatura gutya biba byiza iyo uyisatuye muri ubu buryo ku buryo izi mbuto
kuriya urabona ko agiye muri buto hano bya byiza rero imbuto ntaga ari nziza imbuto za pome ntaga ari nziza ukazire izo ntose kata yego imbuto ya pome za pome ntaga ari nziza kuzikoresha mu bivano bamo imbuto zivamo yego pome rero nataza kugenda dukata dutoya tubikenye neza ko pome rero ari nziza cyane none ku bantu bafite ibibazo by'umuvuduko kw'amaraso irwanya umutima iri muri byandi birwanya umuvuduko kw'amaraso yego nanone kuri diabete pome ni nziza ntukayibure numva ko ni umuti ukomeye cyane nubwo umuntu yari avuga ati ndi urubuto ariko burya uburi no kwivura ufasha umuti rwose ntagereranywa ituma imitsi ikora neza igabanya bya binure bya cholesterol biza binyuze muri ya mavuta tuba twariye ubwo bihita bivuga ko nta n'ububare bwo mu ngingo wongera kugira nta bibazo bya rheumatism byinja bigarukaho cyane birifasha amagufa yego ikindi tukaza kwibukiranya ko ibijyanye n'imbuto n'imboga biba byiza kwita cyane ku mabara biba byiza cyane kwita ku mabara kubera yuko amabara afite intungamubiri zikomeye ubu hano turaza kuba dukoresheje cyane cyane navuga ko amabara ntabwo ari menshi hano muri iyi ji ariko uyu munsi mu gihe wakoresheje ibi ngibi ejo uzakoresha ibindi ntabwo igihe cyose uzahora ukoresha ubwoko bumwe yego njya nababwira ko mu gutakaza ibiro hari ubwoko bw'amaji atandukanye bitewe kandi n'umubiri w'umuntu nk'uko twabirebye mu isomo riheruka yego ahangaha rero tumaze kubona ubwoko butatu twabonye tangawize tubona kokombre tubonye na pome niyo ji tugiye gukora reka tujye mu gikoni yego rero akamashini kacu iyi mashini nyuma yuko tumaze kwicara ku muriro turasukamo amazi iriya ji twakoresheje iriya twakoze ikenera nibura kimwe cya kabiri cya litiro y'amazi noneho nyuma aya mazi yacu twamaze gushyiramo turapfundikira yego turapfundikira n'iya mashini noneho dusya ahangaha rero ji yamaze kuboneka igikurikiyeho ni ukugenda ugafata akayunguruzo kawe ukayungurura aha rero tugiye gutangira kuyungurura wa mutobe wacu urabona ko uraza usa n'icyatsi kibisi kandi uhumura ufite impumuro nziza kandi umuntu wese ubibasha kubasha kuwukoresha nakibutsa abantu ko ibi bintu nta sukari wongeramo icyakora ubuki bushobora kuba wabushyiramo nta kibazo ariko bwa buki bwiza umutobe wamaze kuboneka rwose rya bara dushaka ibara ni icyatsi kibisi imyunyungugu amavitamine ni byose urabona ko birayunguruye neza noneho nyuma y'ahangaha ariko tumaze gusuka mu kirahure cyacu hari uburyo bubiri ushobora kuyivangamo indimu cyangwa se ugashyiramo side vinegar rero reka nkoreshe side vinegar indimu iyo ushyizemo indimu ushyiramo indimu yose umutobe wayo iyi ngiyi wenda iyi ntabwo ari nini wayishyiramo yose ari nini washyiramo igisate yego iyi ngiyi rero turaza gukoresha side vinegar turashyiramo utuyiko tubiri twonyine niturangiza tujye gukoreshereza ya ji yacu side vinegar nibutse abantu ko ikorwa muri pome aka ni kamwe ushobora no kuba wayinywa yonyine iri mu mazi ushobora no kuyinywa yonyine mu mazi nta kibazo ntacyo rero nyuma yo kugerageza gushyiramo muri ya ji yacu turakoroga neza niturangiza twinywere bona peti karibu rwose amfatisha amaboko abiri yego twibutse abantu ko harimo pome harimo tangawize harimo kokombure impumuro zose yego umuntu arazumvamo aka kantu gasharira ka tangawize ntabwo kabura birumvikana ni na keza abantu bakunda iriya mpumuro
ni keza cyane gusa tukavuga ko iyi ingiyi ku mudamu twite yego ntaga ni nziza ntaga yemerewe mudamu twite rwose gahunda yo kugabanya ibiro abayiretse tukaza ibyo yatangiye yamaze kubyara cyakora uwonsa bitewe n'igihe ari konsa arizo yagenewe hari ubujyana amano akahabwa ikindi nanone abantu benshi bajya babyihuhira ku kiriri abanyarwanda baragira bati batazagira ngo wabuze ibyo urya bakaguhata ibiryo bakaguhata igikoma bajya gute ugasanga birangiye ubaye ugize umubyibuho ukabije rero ni byiza ko ugomba gufata igikoma kirimo intungamubiri ukongera ukagira amashereka ariko kandi nanone ukagira gahunda mu bijyanye no kurya kuko nanone wa mubyibuho ukabije ntabwo ari mwiza ni byiza ko tugomba kubirinda yego mwabonye rero uburyo iyi ji itegurwa ntabwo ari uburyo bugoye udafite ikaraka mashini twabwiye ko wakoresha isekuru cyangwa se ugakoresha rape ugategura ji ubundi ikadufasha gutakaza ibiro cyangwa se kugabanya ibiro ubwo rero ku muntu wifuza n'izindi nama zitandukanye hari amoko atandukanye y'ibiribwa warya byagufasha gutakaza ibiro hari ubwoko bw'amaji atandukanye Samuel arabarangira neza neza aho muzamusanga kugira ngo zabagire inama ndetse abereke n'uburyo bikorwa kuko biriya bikoresho byose aba bifite akabereka uburyo bitegurwa yego urakoze ari igihe tugira umuntu inama cyangwa umuntu ugasanga asanzwe azi kinana azi ko pome yagabanya ibiro azi ko kokombure yagabanya ibiro reka atazi ukuntu bitegura cyangwa atazi ngo nabikoresha mu gihe kingana gute cyangwa se nabikoresha ibyo byonyine nabikoreshanye n'ibindi ese biko nabikoze n'undi buri wese ikintu kigana agasanga arabikoze ibyemere ariko ntabwo bivanaho ko ibu buryo bugabanya ibiro ahubwo se wabikoze igihe kingana gute wabikoresheje iki ese wabikoreshaga mu gitondo saa sita wakoreshaga iki nimugoroba wakoreshaga iki rero hari icyo twita meal plan mu bujyanama ku mirire aho tuguha gahunda ibyo ugomba kujya urya ukabikurikirana nibura tukaba dushobora guhera ku wa mbere kugera ku cyumweru ibyo nabyo bibaho kugira ngo tuze kugufasha iby'umwihariko tunajyanye n'ibyo ubona tunasaba abantu buriya rwo tunabigusaba tunabikugisaba kuduha ayo makuru ukatubwira ese urya iki nibyo ubasha kuboneka mu gice cy'iwanyu kuko hari ibitaboneka ariko nyamara ibindi byabisimbura twibutse abantu neza yuko kandi ibi ngibi hari icyo twita inyunganiramirire nibyo yanditswe kuvuga ngo hari uwo bishobora kuba yarabigerageje bikanga twabigaragaje mu mavidewo yabanje ariko ushobora kubikoresha ukaza kongeraho dynas ushobora nzatanga ubusobanuro burambuye kubyikora ariko harimo kwa kugabanya umubyibuho ukabije kwa kugabanya ibiro kwa kugabanya ibinure noneho harimo ya green tea icyo ishobora kuba wanywa harimo chlorophyll harimo ndetse na uniplasti izi zose ziradufasha mu buryo bwo kuba twagufasha kugira ngo sunganire bya ji wanyweye noneho birusheho kugenda neza rero byabasha kubona bivuze ko waramutse ukoresheje ji wakomeza ugakoresha n'izi nyunganiramirire nta kibazo cyane rwose cyane ntabwo bivuga ko biriya byo bihagije ahubwo ni uburyo bumwe mu byo tweretse abantu bacu uzana ibigeragezo de feedback nyuma bajye batuma no muri comment unatubwire wabonye bimeze gute noneho tunagufasha kugira ngo hari ibyo ibingibi bifite hari n'ibindi twaguha bikajya ibindi byunganira rwose icyo nzi ni uko nta muntu utananuka nta muntu utajya kuri gahunda ye cyakora abantu bacika intege vuba hari umuntu ushaka ko amuha kino kirahuri unyweye bigahita birangira nanjye njya mbibabwira ko gutakaza ibiro ari urugendo ni gahunda ni urugendo magarama ejo ni magarama ntabwo ibiro wahita biba ari na byiza ko ushobora kugura umunzani nigeze kubivuga ko ari byiza ko ugomba gusetinga ibiro ushaka kugabanya noneho ukajya wipima ukareba nyuma y'icyumweru amaze kuvaho bingana gute ukabifatanya n'urugendo rw'iminota 30 cyo gusimbuka umugozi se kugenda n'amaguru se ukora siporo mu gihe bikoroheye ikindi ukaza kubifatanya no kunywa amazi menshi ukaza kubifatanya no kugabanya amavuta ukaza kubifatanya no kurya imboga ndetse n'imbuto amasarade agiye atandukanye ngero turangire neza ahantu mukorera kugira ngo uzaza wenda udafite telefone yawe ntazayobe uzajye kubonwa arahageze urakoze ahantu dukorera ntabwo bigoye niba uzi mu mujyi wa kigali reka ndangire umuntu uhereye nyabugogo tuvuge ko uvuye mu ntara cyangwa se uvuye nyabugogo urazamuka ujya ahantu bita mu mujyi hari gare yo mu mujyi yitwa downtown umaze kugera muri gare yo mu mujyi rero urasa n'utambika usubira inyuma urabona gare aho zisohokera hari aho imodoka zisohokera ni ukuvuga ngo urasubira inyuma ugere ku nyubako yitwa chic iriya shike rero utambika muri ya parikingi uyirenga ukimara kuyirenga uhita ugera ahari indi nyubako yitwa mike
abazi Kigali hahoze Mike yubatse ahantu ameze nk'ari inyuma yo kwa Rubangura ahahoze Tom Muhimana wita kwa Cheven. So iriya nyubako rero ya Mike cyangwa se Muhima Investment Company uragenda ujya ahantu hari esanseri. Esanseri ukande umubare kabiri. Noneho iri tukugeza neza aho dukorera. Nubwo ukimara gufunguka esanseri urabona ibumoso bwawe saro yitwa Isimbi. Banoci barayizi. Utambitse hirya gato ya rero urenga ahantu batunganya inzara uhita ugera ku muryango ubanza handitseho Rainy Boy. Rainy Boys Food uhitubona ibyapa ndetse n'ubusobanuro bwinshi bw'imirire ku hanze birahari ibiribwa bitandukanye mu mara atandukanye. Ariko bashobora kubana duhamagara. Yego, na nimero za telefone kugira ngo abe yaguhamagara wenda yagezeho ngaho kuri Mika akavuga ati ndashijwa ntago mpibuka akaba yaguhamagara ukajya kumufata. Yego, baraduhamagara babara abaje cyangwa se n'abifuza ko tubibagezaho. Ko tujya serivisi za delivering aho dufata ibintu tukabikohereza bikakugeraho aho uri. So rero duhamagaye kuri 0785 8 77 88. Yego, tusubiremo 0785 8 77 88 88 77 88. Niba uri hanze shyiraho akamenyetso ko gutanya 2-5. Yego, bitufatira ko yaze. None abari hanze ikintu kintu navuga zino product turazohereza tuguhabwa ubujyanama none zino product tukatwazi koherereza binyuze ku bafatanyabikorwa dushobora kuba twanyuza mu iposta DHL n'ahandi mu gihe gitoya hagati y'icyumweru n'ibyumweru bibiri ibintu byawe bikugezeho. Nshimira abantu bari muri Amerika cyane. Hari abantu numva navuga amazina yerekanye ko yavuga ko tubana buri munsi. Ni ukuri mwarakoze kubana nanjye. Dutanga ubujyanama ku mirire bwa buri munsi. Hari abadamu bajya babona ibisubizo byiza. Dufite ubuhamya bw'abantu benshi rwose. Niba wifuza kugabanya ibiro uzaze nguhuze n'uwabigabanyije cyangwa umbwire ngo nyereke ifoto y'uwabigabanyije ahubuhamya kuko ibyo turimo turavuga birakora. Reka rero nanjye mbonera kubashimira mwese bakunzi ba Hot Tufite TV yacu yizewe irizewe kuko mbazanira n'abantu bizewe babafasha mu bijyanye n'imirire ndetse n'ubuzima bwiza. Abakurikiye iyi video mwese ndabashimiye, abagiye gusiga bakanze subscribe ndabashimiye cyane. Dukeneye komentari yawe y'icyo wifuza ko twagutegurira ubutaha cyangwa se y'ikibazo ushobora kuba ufite Rainbow Health Food ishobora kugusubiza. Reka tuzasubira rero mu kiganiro cy'ubutaha. Njye nitwa Isabelle Dusengimana, tumushimire cyane Samia Bihanga. Nakoze cyane iyi video rwose bayoherereza inshuti zawe. Yego. Ntakintu twaye gukora share, ntakintu twaye gukanda hariya hatukura handitse subscribe, nta biroroshye. Gukanda hari inzogera neza ukazabona ibindi bintu byiza. Nta kibazo rwose. Bose byakanze ku nzogera kuri subscribe biba byiza cyane. Ndabashyiramo na link mushobora kujya musangaho n'andi masomo atandukanye Samuel banyirizaho ku yindi chama yitwa Health Food. Nuko nguko Rainbow Health Food ikiganiro cyitwa Nutrition Rainbow. Ikindi iki kiganiro numva bazagisanga. Yego, n'ibindi byinshi byiza muhageraho mukore ubuhamya butandukanye. Cyane. Hariho n'ubuhamya bw'indwara zitandukanye, abantu twavuye ibibyimba, abantu batabyaraga babyaye, cyakora abagabo ariko ndeba bazandebe ngo abantu b'ubuhamya abagabo bafashije. Yego, ariko ubuhamya bwo ni bwinshi kandi n'ukuri turabishimira Imana ko ibintu by'ibimera Imana yaremye igenda bifashirizamo abantu. Kandi namwe mbashimire cyane kwa mama avuze muteka dufasha Abanyarwanda ibiganiro byo guteka ndabikurikirana buri munsi. Madamu yabigiyeho guteka nawe afite ibindi bintu ateka. Turashaka no kuzagaruka natwe tugafatanya mu guteka imboga n'imbuto zitarimo ibindi imboga zitarimo amavuta tukabigerageza n'abateka kandi bagabanya amavuta. Urumva ko rero Samuel arabyemeye ko azanagaruka mu bindi biganiro bitandukanye byo gutegura amafunguro, ariko yayandi y'umwimerere atuma azantunga mu byiza yacu tuzibona ryabara ry'ikiribwa tukakibona uko ikimeze nta bintu bihindutse. Mugira rero ibihe byiza, ndabashimiye cyane, mvuga nti bye bye.